Ndimbati yamubwiraga ko uwo mukobwa afite n'abandi bantu yavuze ko aribo babyaranye abo bana. Ibyo se kubera icyo atabyibajije mbere abayobozi n'abafata ibyemezo batandukanye bo ntabwo bari muri ya sosiyete yumva ko uyu mukobwa yabeshye ububasha bw'amafaranga position ibyo ngibyo byose bituma perpetrators bihohoterwa rishingiye ku gitsina bataba held accountable ubwo si imibiri yacu birwa bakinisha urumva ari imikino reka rero nshuti bakunzi mudukurikiye muri hirya no hino mu biganiro byacu mudahwema kutwereka ko mutwitayeho mukurikira ibyo dukora muduha ibitekerezo bitandukanye tubaye ikaze muri iki kiganiro turi kumwe na Annette Mukiga n'umudamu mu feminist kandi utanga ibitekerezo ku burenganzira bwa muntu by'umwihariko ku bw'umugore umwana w'umukobwa Annette tubaye ikaze urakoze cyane Muri iyi minsi harumvikana umugabo uzwi nka Ndimbati muri filime z'urwenya ndetse nyirango n'izindi niba bazita zidafite urwenya byose mba mbona ari urwenya bivugwa ko akekwaho gusambanya umwana w'umukobwa yateye n'inda akabyara abana babiri ariko ntabwo tugiye kuvuga ngo yaramusambanyije cyangwa ntiyamusambanyije kuko ibyo nyirango ubutabera nibwo bifite mu nshingano ahubwo turebe nyuma y'uko uyu mwana atanze igitekerezo cye giciye mu itangazamakuru n'ubundi hari imvugo hari ibikorwa bitandukanye abantu barimo gukoresha hari uburyo abantu barimo kubivuga ku mbuga nkoranyambaga n'ahandi bitandukanye wowe ubirebye bitekerezaho iki biriya bikorwa n'ibindi urakoze Scovia nje nabyumvise ku bantu icyambere hari umuntu wabibonye kuri WhatsApp agakurikira nje iyo mbyumvise birambabaza aho bigeze urebye birambabaza kubera ku icyambere ni umwana wahohotewe agashobora kubivuga aho twakabaye dufatiye ya mbere tumu supporting nka society tukihutira kumukira urubanza so njyewe birambabaza cyane nk'umuntu we mu feminist ariko uzi na hano hanze uko ni hoterwa rishingiye ku gitsina rikorerwa abagore noneho twanarengaho kuri kakababaru gashobora gutanga ikirego cyawe cyangwa ukashobora kubivuga aho abantu kugushigikira cyangwa bakabana kumwe nawe muri icyo kibazo akaba ari twebwe dufatiye ya mbere nanone gucurubanze so birababaje birababaje biranatangaje kubera iki abantu tukomeza kwirengagiza uburenganzira bw'umugore nihohoterwa rishingiye ku gitsina cyane cyane rikorerwa umugore tukumva ko ahubwo aba perpetrators cyangwa barikora ari bo bafite uburenganzira kurusha abandi aba hari ibinyamakuru barimo baravuga bati umunyamakuru watangaje ibi yari yeruswagamije gufungisha umustari niki kintu utekereza ku bandi bantu bashobora kuba abantu bavuga ibyo bintu baba bagamije iki mu byukuri ubirebye mu mvugo zabo ngira ngo ico tubona muri ibi ngibi cyane cyane nuko nka society y'u Rwanda cyangwa nka society bire na common cyane ni ku isi hose usanga patriarchal system cyangwa system ishingiye ku bubasha bw'umugabo isupportinga abagabo mu ihohoterwa bigatuma turiteza imbere cyangwa tutarireba nk'ikibazo gikomeye kandi gihohotera uruhande rumwe cyane cyane rw'abagore ugasanga dukomeza ku supportinga nago tubigeza mu butabera ngo hari iki bifatika bishobore ibyemezo bifatwe ariko tukaza imbere buri gihe tureba ko blame ari ku mukobwa nje rero numva ibi bintu byo ku umuco umeze gutya ukomeza kubuza abakobwa n'abagore gutanga ibyababayeho amakuru kuko nago babona support n'ubutabera kubera complexities za GBV ibimenyetso n'ibihari ibintu nk'ibyo ugasanga nanone ubutabera nibwahabaye nubwo washoboye kuvuga so ibyo ngibyo niyo abantu bataguhaye support uba discouraged bigatuma nanone ucika intege bigatuma udashoboye gukomeza icyo kirego cyangwa amakuru watanze so numva ari ikibazo cyane ariko nanone ku ruhande rw'abantu bakomeye cyane cyane abagabo baraturusha imbaraga baraturusha ububasha mu mafaranga baraturusha ububasha mu kumvikana so iyo byabaye gutya ugasanga umuvictim cyangwa uwahotewe nashoboye kumvikana bituma nanone babandi babikora bakoresheje ububasha bwabo bumva bishoboka
bumva ko nta muntu uri bubaye holding accountable ugasanga bikomeje duhora tubivuga bigakomeza nka Kofi Annan cya gihe tusakuza ariko ugasanga nyine urubanza niruciyemo uwakoze icyaha nashoboye kuba bamufatira ibyemezo cyangwa ngo afungwe cyangwa ngo hagire ibintu bikorwa runaka tugakomeza muri iryo hirahiro buri gihe uyu munsi uratekereza ko abakobwa n'abagore bazatinyuka kurega cyangwa kuvuga ibyababayeho babikorewe n'abastari baraza kuba bangana iki ukurikije imvugo zaje zikurikiye kuba Ndimbati yavuzwe ukabona impande nyinshi zirasa nkaho zivuga ko uyu mwana abeshya harimo n'abavuga rikumvikana ko ariko mbivuga ubuse wakomeza gute abakobwa n'abagore bakomeza gute kuzajya babivuga iyo babivuze ko nta kintu gikorwa iyo babivuze ko nta musaruro bitanga iyo babivuze ko nta support bahabwa nje ndumva rwose ibi bicikishije intege abagore n'abakobwa kubera ko iyo babivuze nta musaruro bitanga cyane cyane nk'umuntu yavuga ati ndashaka support y'abana banje twabyaranye kandi umuntu afite ububasha kubera iki tutarenga kuri ibyo ngibyo barimo kuvuga ngo yarabeshe tukareka ahubwo ubutabera bugakora akazi kabwo na ribu noneho tukazareba bizavamo nje nico numva sikwiriye kuhaba kandi birababaje cyane cyane ko n'uyu mwaka ushize sim y'iminsi 16 yo kurwanya ihoterwa byavugaga ko ngo speak out kuvuga kugira ngo ihoterwa turushobore kuyirwanya ariko nanone iyo tuvuze ntacyo bitanga birababaje cyane uravuga ko ntacyo bitanga ariko uyu munsi ukekwaho icyaha ribiramufite okay iramufite kandi nubundi ndabona yanditse ko bakimufite baracyakurikirana ndumva ariko nanone nago dushobora kwirengagiza role cyangwa uruhare rwa society muri ibi bintu kubera ko nago dushaka kuzajya duhora dufunga turashaka kubirwanya bitaraba so iyo society ikomeza kwerekana ko isupportinze umpapetrator cyangwa uwo to suspecting aho cyangwa bavuze ko bakeka yakoza icyaha bakeka uko yakoze icyaha tukaba ariwe dukomeza gushira imbere no gushigikira nje numva hari ikibazo muri society kandi ni twebwe dufite runini mu kurwanya icyo ibyo byaha bijyanye n'ihoterwa rishingiye ku gitsina ariko baravuga abantu baravuga bati umukobwa ungana utya kuvuga ngo ntabwo azamarura barabifata nk'ibintu bishekeje kuvuga ko yamujyanye muri hotel agasinzira akamusindisha nawe yabishakaga hari imvugo nyinshi zikoreshwa ese koko wa mugani ntihaba uyu mu star nawe wa mugani harimo akagambane wenda bagakoresha uwo mwana ari abandi ba star cyangwa abandi bantu bashaka kumuzimya muri cinema okay sinshobora kubyemeza ko atari byo cyangwa sibyo ariko nanone birashoboka turabizi ko abantu bashira drugs mucyo kunywa akakiguha ugasinzira rwose ugasanga ibintu byarangiye kandi uriya mukobwa cyangwa umugore iyo avuga ubona yari umuntu uri innocent waje mu mujyi gushaka akazi umuntu akamufatiranya amwemerere ko agiye kumuha akazi cyangwa kumufasha mu gushaka akazi yarangiza akataking advantage y'uwo muntu nyine uri kuri level we arenze so ibyo ngibyo ntabwo twiriye kubyirengagiza rwose biraba kandi nka society ntabwo dukwiriye kumva ko iyo mu victim yavuze ababesha buri gihe cyangwa nagwa abazi ibyo arimo cyangwa bashaka gusenya umuntu runaka ahubwo se twaretse process igakora ibyayo ariko tukareba ikizavamo aho kugira ngo tuvugira hejuru to putting a down the victim again that is re-victimizing the victim nje numva twareka tukareba aho bizarangirira tukareba ubutabera nizo investigations zirimo gukorwa icyo zizageraho ariko rwose birashoboka umuntu ko yasindishwa akafatwa ku ngufu cyangwa agakorerwa n'ibindi byaha abantu baravuga ngo urebye uriya mugore nuri n'abari yabana nta ushonje urimo barasa neza bisobanura ko n'ubundi arabaza se babipimira hehe nje simbyumva nje simbyumva rwose gusonza bipimirwa hehe kandi n'ikindi mu gusaba kwese yasabye ibiryo cyangwa n'ubundi bufasha umwana bakwiriye kubona urwo rukundo rw'umubyeyi
kubona iyo time y'umubyeyi kubona support y'umuntu wafatanyije cyangwa wateye indundi nje ndumva support atari ibiryo gusa y'umuntu yateye indundi akuriye gufata responsibilities kandi nyinshi zirenze kugaburirwa no gutanga ibiryo uriya muntu uriya mukobwa basanze adafite imyaka afite imyaka y'ubukure yarabeshye urabitekerezaho iki ku bandi bantu bari basanzwe bavuga ko nubundi abagore bamwe n'abakobwa bamwe babeshya bagamije inyungu kuri abo bagabo okay kubesha byo birashoboka niba namusanga ko yabeshe nago twakuraho icyaha ko yataking the advantage y'umuntu umeze nkaho atari kuri level imwe nawe yeah so for me that still is a problem kuba tutabibona rero ni ikibazo ni umuntu yemereye maybe ko agiye kumufasha mu byo gushaka akazi cyangwa kumugeza muri filme yarangiza taking advantage yuko uwo muntu ari at a disempowered position so ibyo ngibyo nitwabyirengagiza kandi birahanga hanze biruzuye so kuba atuje imyaka nago bikuraho kuba wa taking the advantage of as a person who is has less power than you afite ububasha buke yugereranye n'ubwawe n'ubwawe none se umugabo ufite amafaranga menshi ntiyemerewe gutereta umukobwa ufite utafite amafaranga dafite n'ikindi kintu cyari cyo cyose yageje imyaka y'ubukure none se iyo waterese ugatera ninda ni wita ku bantu wabyaye aha ubwo cyakira aba havuyemo rero icyaha cyarepo turaba dutangiye kujya mu kuganira ngo ubundi umubyeyi wabyaye afite izihe nshingano izo rero ntibazifungira ya nje numva iyi case ifitemo different levels z'ibyaha bitandukanye so ibyo byose babirebe noneho nibasanga nta kibazo cyabaye bazatubwire ngo nicyabaye ariko tureke kubyinjiramo nk'abantu basanzwe gutyo tukivugira ibyo dushaka kandi tudafite evidence na process ya investigation no gushakisha icyabaye bitari byarangira for me that's the problem iyo urebye uburyo ribu ikurikirana ibi byaha byo gufata ku ngufu no gusambanya nuwaje akavuga nuko societe yakira umugore uvuga ko yasambanyijwe n'abandi ubona bifite ishusho imeze ite ane birakomeye cyane ariko ni nayo complexity ya gender based violence cyangwa ihoterwa rishingiye ku gitsina kubera ko uburyo justice cyangwa ubutabera budakora bugendera kuri kubimenyetso ibimenyetso rero bijyanye n'ihoterwa rishingiye ku gitsina birakomera kubibona kubera ko turebeye umuco icyo tu expectinga bijyanye n'imibonano ese muri society tubyakira gute iyo umuntu yabivuze si nk'uko nguko yabivuze tugatangira nanone kumubwira ngo arabesha so usanga harimo ibintu bituma utahita ubivuga utahita utanga amakuru cyangwa byanaba dushingiye ku bubasha bw'abantu ugasanga utangiye gutekereza ku mafaranga ese uyu nguyu cyangwa akayaguha ukumva ko ubwo yaguhaye azakuramutsa ejo maybe nufite icyo urya nufite icyo wambara so ayaguhaye ni sawa ukamwihorera byazagera imbere so harimo complexities nyinshi n'uburyo ihoterwa rishingiye ku gitsina kuba rifatwa nk'ibindi byaha nje mbona biri unfair kubera ko ni icyaha kidasa n'ibindi harimo ibintu bibuza abantu gutanga amakuru harimo ibintu byo gusisiribanya ibimenyetso ugasanga rero njye ahubwo sinzi umuntu ngira ngo abakwiriye kubanza akajya inama counseling akagirwa inama kugira ngo abanze ashyire ubwenge ku murongo yumve se arashaka iki ese kimwe nicyo kimfasha ese twabigenza gute nka society kugira ngo duhinduke no muri rusange tugashyira imbaraga nyinshi cyane muri prevention bitaraba ni gute twabikumira tutaragera aho abantu baba victim kuko kubona ibimenyetso ni sa problem kenshi hajya humvikana abasari batandukanye mu byiciro bitandukanye bavuga bati reka ntabwo ari igihe wabyaranye n'uriya muntu cyangwa icyo twita ngo bihakanye abana ubona byo uyu mukobwa iyo bibaye ubona byo bitanga iyihe shusho mu by'ukuri ku buryo twakwibaza se kwihakana abana n'indwara y'abastari
simbizi ngira ngo babashije ku busitari bwabo bakumva ko wa wundi bahote badahuje nyine ariko ubundi ibintu byaroroshye hari DNA tests hari institutions zingira ngo zimwe na zimwe zigenda zifasha victims nabahohotewe gushobora gukora DNA so ndumva ibintu byaroroshye kwihakana utihakanye umwana niba ari uwawe bishobora kumenyekana so ndumva rwose ibyo nitwabitinya nk'abagore cyangwa nk'abantu bakunze guhoterwa ahubwo twareba inzego zitandukanye zikatufasha kugira ngo DNA test ikorwe hashobore kumenyekana umubyeyi iyo uvuze imyumvire ukavuga ukuntu abantu bafite imyumvire runaka n'ibiki umuntu yakwibaza buriya wowe urebye ubona abayobozi n'abafata ibyemezo batandukanye bo ntabwo bari muri ya societe yumva ko uyu mukobwa yabeshye nawe batekereza nkatwe turi hanze turimo tubivuga mu buryo bwacu wenda bakaza kwitwa gushinga amategeko ariko amarangamutima yabo navuga ati aka kakobwa nako birashoboka kubera ko nubundi ihohoterwa rirakomeje kubera ko abantu dufite ububasha turishigikiye niba tutari dushigikiye ryakabaye ryararangiye ariko kubera ko biracyahari birashigikiwe kubera ko umuntu uri mu buyobozi niwe wahohoteye mu rugo kubera ko umuntu w'umwarimu niwe wahohoteye umunyeshuri kugira ngo amuhe amanota so usanga rikomeza kubera ko abakabaye bafata ibyemezo kugira ngo rikemuke nabo they are somehow involved kandi ni ibintu bijyanye n'ububasha nyine bw'abantu ugasanga turabikoresha kugira ngo umuntu ubuta uri disempowered akomeze muri ya position so nago byoroshye kandi ubuyobozi mu gihe cyangwa abayobora mu gihe tutabifashe serious nago bizashoboka iyo urabyibona babifashe serious se skobya uzankora I think for me numva twarabifashe serious kubera ko hagiyeho amategeko hari n'inzego zitandukanye ariko nanone amategeko n'inzego nago bizakemura ihohoterwa rikemuka ari uko twashize muri practice mu bikorwa n'imyumvire n'ukuntu nitwara n'ukuntu nifata n'ukuntu iyo nabonye ikibazo cy'ihohoterwa ntakira kandi nkagikemura nk'umuyobozi so for me in practice nago twari twagerayo rwose iyo commitment twagaragaje mu mategeko no muri policies politique no mu nzego dushyiraho institutions muri practice nago byari byakemuka haracyari gap nini cyane kubera ko yitahava twakabaye tugeze kure cyane imyitwarire y'abagore n'abana b'abakobwa batoya ubona idahamagarira abagabo kuba babakorera ibyaha kwishyira muri zone y'ibyaha for me there is no justification na mpamvu ifatika wavuga ngo buse mu kinyarwanda nabivuga gute na mpamvu ifatika ihari nshobora kuvuga ngo ihohoterwa ryabaye riremewe kubera ko hari ikintu umugore cyangwa umukobwa yakoze cyariteye nayo ibyo ni ukwifashisha rwose imyambarire musanze birahari byinshi ariko ureba nawe ukavuga uti uyu mukobwa nawe yakabije yashotoranye wowe se iyo usanze ibiryo kuri street ku muhanda urabirya ngo nuko wabisanze ku muhanda none se wowe buretse iki kintu kivugaho neza nawe ane none se wowe buretse abantu barifashisha ibyo ngibi byo kuvuga ngo yari yambaye nabi mbese ngo kubera iki yasuye umuhungu mu cyumba cye cyangwa mu rugo rwe ibyo ni urwifashisho nta mpamvu ihari ifatika kugira ngo ukore ihohoterwa n'uyu mwana w'umukobwa yakiyemeye kujya mu modoka ya Ndimbati ninjoro akemera kujya muri rogi akagira ate urumva yumvaga muri rogi hari bubereye iki mu rogi se bajyayo gukora se imibonano gusa cyangwa no kuryama akaryama n'umugabo atazi utari uwe umugabo mukuru urimo kwirengageza ko nakubwiye ngo kwa byuzinga ububasha ububasha ufite ku muntu ubukoresheje nabi bigenda gute uyu muntu ari vulnerable akeneye akazi ko muri film bamubwiye ko bishoboye kugira ngo ubimukorere rero wowe ubanje kumucisha hariya none se uba wumva byagenda gute
I think people need to take responsibility. Yo kumva ko iyo when you're in power, when you have more power than me, you ufite ububasha bundenze, nukwiriye kujya mu biganiro bijyanye n'imibonano. Kuko uri bukoreshe iyo position cyangwa iyo ubwo bubasha ufite gufata ibyemezo bijyanye n'imibonano kandi njyewe ntashoboye kugira choice kubera ko hari ikintu ngutezemo. Kuki abagore batagira amahitamo se? Kuba ufite icyo utezeho umuntu akaba agusaba ibyo udakunda, kuki udahitamo kureka bya bindi kugira ngo amahitamo yawe yo gukora imibonano utabishaka kuyireka? Ubwo se wabubasha nyine? None se ubwo niba ntari buramuke kuko hari ikintu ngutezeho ukabukimpaye ndacyemera nubwo ntagishaka. Ese ubwo ibyo nabyo byitwa ku ngufu? Ni ku ngufu nyine. Kubera iki mudatereta abo mushoboye abo mungana mu bubasha? Ubwo urimo navuga ngo umukire ntakwiye gutereta ukennye kabisa. Noneho uzanye udushya uje bushya kabisa. Niko bimeze. Niba urumva ko ibyo bintu bizakugeza aho bazakubaza ngo kubera iki wagize, uzajya ubanza ushyiremo kombo banze wibaze wireflectingeho. Ibi bintu biranshyira hehe, biranjyana he, ese nibaza kumbaza nzabisobanura gute? Ubanze wibaze kabisa. Ubu se tujye tubona nk'umuntu w'umukire yakunze umugore w'umukene, ibyo nabyo bizitwa kumukoreshaho ububasha bwe? Niba ufite position igushize mu bubasha burenga ubw'undi, banza ubyibazeho. Bizanzanira ibibazo cyangwa bizagira ingaruka cyangwa ese ndimo kwabyuzinga position yanjye ya power, bwa bubasha ndimo kubukoresha neza cyangwa sindimo kubukoresha neza? Niba wabikoze mu rukundo mwakundanye, haba hari itandukanirizo kabisa. Ubwo se umugore wakunze umujyana muri lodge, umujyana hese? Biterwa naho mugeze. Oya tubize, oya uragira ngo amujyane na lodge wamujyanye iwawe se? Niba uri shashe udashaka kujyayo hoteli n'ahandi, ibyo byumba nicyo byubakiwe? Ubwo muzabyara kuzane mu rubanza. Aho urwo rubanza runatangiye, ariko turebe nawe wabigizemo uruhare, kuki urubanza ruba urw'umwe? Nje ndakubwiye Scovia kandi ni nacyo kibazo cy'abantu bakomeza kwirengagiza. Umuntu ufite ububasha n'utabufite rwose biba bigaragara, biba bigaragara cyane cyane wowe ufite ububasha ukwiriye kwibaza, ese ibyo ngiye gukora nibyo cyangwa sibyo? Ureba umuntu ukamenya ko nta bubasha afite? None se umuntu wasanze ari waitress cyangwa akora mu kabari, wewe uje kwinywera uri umusitari, wumva na are you balanced? None se we ntari ku kazi nawe ukaba uri umusitari wo muri filime ku kazi kawe? Yewe si akazi ku kandi se? Ni akazi ku kandi ariko ntabwo bihuye. Uri muri ici isoko ry'abakobwa bikora mu kabari bakundwaga n'abasitari bagiye kujya babahunga bazajya babanza binjire muri niza negotiations ndende kabisa, babajyane mu rugo, babajyane no ku murenge, atari ibyo ngibyo byo gupfa gukora ibintu kandi urenze no ku mugore mwasezeranye ufite mu rugo. Ubwo wumva se kugeza uyu munsi umugore wa Ndimbati nta kibazo afite kuri aba bana? Hari ikintu uyu mukobwa ngo amakuru ngira ngo mu kiganiro yahaye mugenzi wacu Sabe Ndimbati yamubwiraga ko yamenye amakuru uwo mukobwa afite n'abandi bantu, yavuze ko aribo babyaranye abo bana, uwo mukobwa arimo arisha abana. Ibyo se kubera icyo atabyibajije mbere? Wirika uwo ntabwo ahakana ko ngira ngo hari ukuntu bigenje. Icyo ahakana n'abo bana cyangwa akanavuga ati niba ari nabo ntacyo, ariko icyo kuvuga ngo yaramusindishije, yaramufata ku ngufu cyangwa kumusambanya bitewe n'uko bazita umwana, habyabaye. Ahubwo abantu kuko ari umusitari, hari abantu ngo bagiye kurimbura umuntu ko ari abantu se ko atari bo babivuze, ko ari uwo babikoranye yabivuze? Nje numva twaha opportunity cyangwa space kugira ngo ubutabera bukurikirane burebe ukuntu ibintu biteye, noneho turebe ibizavamo. N'ubundi ariko nje birantangaza cyane, nari mu bantu rwose bakurikiye Twitter tuvuga kuri Kofia n'ukuntu afata abakobwa ku ngufu. Rwose society yose yaratubwiye ngo tureke tube turekera aho ngaho dutegereze ubutabera bukore akazi kabwo. Ntibwakoze se? Bwarakoze akazi kabwo, baranatugarukira turaceceka. So nimureke ubutabera cyangwa yaratsinzwe?
yaratsinze kuri bimwe ariko ibindi biramwemeza ko ya kidnappinze abakobwa akabafungirana ahantu iyo umuntu se ubundi yafungiranye abantu bikurikirana nibice anyway reka ibyo ngibyo tubireke nje numva twareka process igakomeza n'ubundi n'umuntu mvuga wowe nakaba ko tureka ibyo bya kofi numva n'umuririmbyi undaka umukinnyi wa filime aha you know kandi bijyanye n'ububasha ububasha bw'amafaranga position ibyo ngibyo byose bituma perpetrators bihoterwa rishingiye kugitsina bataba held accountable and this is the not held accountable for GBV kandi barayikora mu Rwanda rero yaracuranze abantu bemeye ko acuranga kandi muri mu gihugu mu bihugu birwanya GBV anegire cyo mbira nje nubwo yacuranze kandi nani ubwo nabaye surprised by the way ko yakomeje agacuranga kubera ko I didn't expect ngo bazamustopinga bigeze hari yabateguye amafaranga yatanzwe n'ibici byose but it was good that as feminists twerekanye position yacu ibaze yaza mu Rwanda kidedembya akigendera twaracecetse so for me I feel mwaraje se mwarabivuza akaza byamaze we spoke out that is the first thing mwaravuze which is important ijuri ryarasohotse turumvikana rwose abantu bose barahaguruka ibyo ni byiza cyane kandi urebye na tendency abagiye abitabiriye nuza igitaramo nago byabaye nkuko biza kuba iyo tutagira icyo tuvuga urumva se mutari abantu babimuhombye abashoramari natwe twarahombye nk'abagore ubwo si imibiri yacu birwa bakinisha urumva ari imikino ariko abantu bamwe bavuga ko abafeminisi ari abagore bananiranye uri mu bagore bananiranye muri sosiyete ubundi se what's wrong with kunanirana mbwira nyine nje I don't see anything ari ikibazo cyo kunanirana rwose n'abantu tuziranye bazi ko we are no more women nta kibazo twifitiye ariko iyo bibazo bihari twahohotewe when we are oppressed dufite uburenganzira bwo kubivuga kandi ni nacyo dukora ubu abagore bose baba feminists iki gihugu cyaba kimeze gite cyaba kimeze neza ko twakwivugira ibibazo byacu kandi bikumvikana iyo twabaye benshi rega ni byiza ubona nibura kuba uyu munsi ntabwo ndimo kubabona rero muvugira uyu mwana w'umukobwa wo kwa waketsweho ko yasambanyijwe na Ndimbati ntabwo nababonye cyane nuko Ndimbati atari umusitari cyane nka Kofi Kofi mwaravuze cyane Okay, you call advocacy cyangwa you call ubuvugizi nanone uba strategic ni iyihe issue ugiye kuvugaho ariko nanone nk'aba feminists nago dushaka kudutegeka ibyo tuvuga n'ibyo tutavuga nk'iyi issue y'umwana rwose yarabivuze bica ku makuru RIB ihita ifata ya mbere mu gufata Ndimbati no gukurikirana ikibazo kandi turimo kubivuga kuri Twitter n'ahandi mbuga no kuba tuvugana nuko hari icyo nshaka kuvuga so ndumva na mpamvu yo kumva ko tutarimo kuvuga kuri iki kibazo nicyo ubwira uyu mwana w'umukobwa tugana ku musozo ndetse n'abagenzi be bari hiryiriya bihishe kubera abastari none ubu hari n'inkundura n'uwari ugiye kwegura umutwe ashobora kuvuga ati nanjye ntaba nk'uriya niki utekereza kuri buri muntu wese akwiye gufata nk'inshingano cyangwa n'aba bana b'abakobwa nabo kumenya kwirinda nje numva nashimangira iriya theme ya last year ya 16 days of activism ko abagore tukwiriye gutinyuka tukavuga ibitubaho okay ushobora kutabona maybe umwanzuro cyangwa igisubizo we expectingaga ariko kuba wabivuze nibura biragaragaza ibibazo bihari turi kumwe nabo nk'aba feminists cyangwa nk'aba gender activists turabashigikiye kuko for me it is the victim first tukwiriye gutanga ubufasha bushingiye kuri victim kugira ngo uwo muntu washoboye gutinyuka akavuga ashobore kumva ko hari abari kumwe nawe abazumva ikibazo arimo kuvuga bakamenya ibibazo arimo kandi bakamuha imbaraga zo gukomeza ubuzima so ndi kumwe na victim ndi kumwe n'abantu bashobora kuvuga ku byababayeho bijyanye n'ihohoterwa kandi nibacika intege dukomeze tuvuge kuko byanze bikunze iyo wavuze ikintu kirasohoka ubundi kandi uranakira iyo wakivuze ikibazo
bifata muri healing process ariko nanone kugira ngo ayo makuru akomeza sakare ibintu biri hanze hano nago byoroshe kandi tubitwara for granted ngo uburenganzira bw'abagore mu Rwanda ni sawa ngo byaracemutse kandi ibibazo biracyahari so as much as possible tuzajye tubivuga turi kumwe rwose nje numva nago nshidikanya kuri uriya mukobwa kugeza aho ubutabera buzanyerekera ko bitabaye nibwo nakumva mvuga ngo eh maybe ariko ubundi ariko azaba yarafungishije papa w'abandi bana arafunze se nabo yari yafungwa ari muri gereza ariko mu gihe barimo gukora iperereza kugira ngo azake mu butabera ibyo n'ibazo umunsi bazasanga ari umwere bari baramufunze iyi minsi baba bagufunze yagateganyo nago ari ugufungwa na wazaregera muri gereza na wazaregera buko bamufunze na kintu yakoze ibyo nago ari ikibazo cy'uri ya mukobwa ngo kubera ko yavuze we yavuze ibyamubayeho nk'umuntu yego reka tugushimire namwe murakoze cyane murakoze cyane reka dushimire n'abari badukurikiye muri ikiganiro twizere ko iki kiganiro dukeneye ko abantu bakora comment bakagira ibyo bakivugaho bakoresha imbuga nkoranyambaga zacu bakore comment bavuga uko nabo babyumva kuko abantu bagira icyo baganira gitandukanye ndatekereza ko nawe uri buze mu bambere kudufasha kugira ngo ibi biganiro bikomeze kabisa urakoze cyane thank you